Kiriya cyana kirimo ra. He shock you. Oh, Mumu not too much. Byari ibihe byinshi cyane wallahi. Ewa, mbega igikobwa nari mukumva igikobwa kimeze neza se? Ah, ni Ewa. neza, ni neza, ni Natera, neza. natera, Ewa, natera. shaka ngifite akazi kenshi Umva. wakira. Ni gwagwa, ni gwagwa, ni gwagwa, ni gwagwa, ni gwagwa. Ey man, kiko uri twanganye se? Ni ukumana. Niyo mubwira ati we rero Imana yakuremye muri weekend, yakuremye muri weekend ngo anyuma kabisa gusa yego weekend kabisa. Ariko rero ntukavuge nk'abasaza wakira. Vuga nk'amajama. Ntago man, siko. Welcome, nyine icara wakira. Niki niki? Ngaha nta kicara mwana. Shonanzeho. Sha wallahi, serious namanze. Akira. Ahubwo nyine tuniwe wangize imana nafata. Nakwanze iki mana? Ntabwo nakubwiye ko mfite akazi. Mana, Ahubwo se, noneho kugira ngo umfatishe biba ari danger wakira. Ndabyumva, wambwiye ko ufite akazi, ahubwo ufite akahe kazi? Mana, nsigaye nkorara muri shike. Ayayaya, nari uzi gukora se? Eh, ahubwo ujye uza umara Ahubwo- ibitanga wa kintu. Gusa turangiza ubona se, dore ngiki cyangwa cya mbere dore. Uretse wowe kuba wagiye kunca inyuma uhahira ku Fashion. bandi. Isoni warabingiye. N'iki cyangwa wakabaye warakinkuye ngo Kandi nanjye ndabifite urakigira. bino byangwe birenze. Ntabwo nari mbizi nyine. Ahubwo si ibyo, igikoro reka tubireke. Amakuru y'iminsi? Cyane wa neza. Shara umeze neza se? Cyane imeze neza. Shine mukumbuye pe, uko siko nyine mukumbuye. Cyane ntabwo uzi noneho ngiye Ariko sha wakira. nari mukumbuye, waranyanze yenda wallahi neza uranyaga. Ntako ntacyo kuva nkubonye nta kibazo wallahi kugira ngo uramufatishe nabwo nanakubona yatari mba ari akazi kawe buriya uvuga ngo wabonye ntabwo ngikubona. Sobanura kubera iki? Mba nabaye bize wakira. Mfite ikirori ejo bundi. Fata. Oya, mfite ikirori ejo bundi, ntabwo wari ubizi se? Ngaho se. Mfite man, mfite ikirori cya danger man. Mbaye ntabwo naremerutse gutaha ibirori, ibintu nk'ibyo. Rwose mfite ikirori nuko utabizi nyine. Ah, ikirori nk'ikihe se? Ntabwo barimo. Umva, niba danger uzagusura. Ni neza se? Bagusunde gati iki n'iki bakaraga iki Apart n'iki we bakaraga have iki n'iki this. bakaraga ati Ah. ushobora kuvuga man. Ako noneho Ako AKA njyewe nuko utabizi. ntabwo unsetsa. Ndabona nawe ubizi. Evenuke Ismail, Evenuke subizi se? Evenuke. None nageze mu kintu nitwa Evenuke Ismail. Nta n'ahandi rwose. Buriya nujya Icyangwe ubatubura. cyane. Kareka man, musunda narawize ngo ndabatuburira. Ngomba kubasundisha ibya danger. Ah, Bantu kwanze kumana kuri wanze ko musunderega ba cyangwa Oya. ukaba yanze iki akurangiye nana. Njye buriya ibintu nka biriya ntabwo mbikunda buriya. Kuki utabikunda? Ah ah, Ese birambangamira cyane. Ah, n'ukuntu mwana uri na mwiza. Ah la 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 la. Aya. Kuki utabikunda? Bana mu rugo buriya rero kutabizi uri keza cyane. Bya danger man. Ariko icyo nakubwira kandi seri kandi ucyumve nk'uko uri kundi seri. Niba atagushaka nzagushaka. Aya. Reka Uzi dutegereze. impamvu se? Ahubwo reka mubwire amakuru ya sheri wawe kigatereka. Nta mushiri wanjye se. Natari man akusuye ngo ya shiri wanjye ko kusungu usugo ngo Yemeruka. ah sinana ubuse nyakubuse yango nyakubwira. Ngemeruka ujya muri BD byagenze. Aya. Ase wowe uracya nakubwiye muze tugenda urabyanga uzirabyo byagenze se. Shamani sikukubeshya. Byagenze bite se? Nashimuse umwana. Here is God. Nubwo mbana Umwana. nashaka wa kintu. Ariko nyine Aha. nashimuse umwana akasore Nashimuse mbikubwiye. wa kintu. Ntabwo nabikubwiye. Use mbwira Reka- ndabura. Ese, Se sindi friend wa naje kugusura tugiye kubya kubyashira ntabwo reka tubanze ati se wari umeze ute? Oya. Iki n'iki n'iki n'iki. Itonde mubwire. Buriya Wowe rero ugomba kumva, oya, wicisha ku mpande uvuga ibiki n'ibiki, wezingutse izo nkuru nseke ewana. Ase man, wewe wincisha ku mpande, ndabura ukuntu byagenze muri ako kabidi, ukuntu Kiriya wamushimuse. cyuri man, sibyo, naramushimusa. Aguze ubwana mfite se? Nope. We ntaguze ubwana mfite, man. Bw'iki se wawe? Ndakwemera, man. Basi wari we nabikore, ariko nabikore noneho undi wundi nanjye ntabwo mbizi. Ako nyine ni ugukeka, man. It is what it is. Ibyo nakoze se? Urabizi? Oya. Urabizi? Oya. Ah, ni hatari, naricara, ariko nshobora kuba naragitenda, man. Uransetse.